Umva uyu munsi rero tujya kuvuga ku buzima bw'ikigali Daje tujya kuvuga ku mwanya John abanyakigali ariko pisine na Daje ubu ngubu ndashaka tuvuge kuri dating life muri Kigali. yes dating as in why kuki umuntu ahantu hose muhurira ni mu kabari ni wansuye ushaka atari wansuye nk'uko mbivuze akintu byose bibaganisha mu rugo. Guys, welcome back to our YouTube channel. This is Ryan and this is Piscine. Cheers. Rero murakaza neza kuri YouTube channel yacu. Uyu munsi nuko twazanye n'akantu k'akawaii. Nuvuga ko tugiye kuvuga ku bintu birenze. Hagiye gushya. Rero nawe fata akantu hafi, ufata amazi, ufata akantu ka cyayi, ufata akabiya, ufata n'akawaii. Umva ngenda bakubitira rap uyu munsi. Umva story. Uyu munsi rero tugiye kuvuga ku buzima bw'ikigali. Daje tujya kuvuga ku mwanya John abanyakigali ariko pisine na Daje ni na Daje iyo tugiye kuvuga ku buzima bw'ikigali ariko ndashaka kubaza iyo umuntu akubwiye ngo Kigali ni iki gito kiza mu mutwe cya mbere. ni cyiza muri ni haso n'imiguru ko cyari ni ibintu kiba mu mutwe niyo mba umuntu yavuye ahantu yimukiye Kigali you know it's gonna be welcome to the club kabisa ibyo bintu nibyo kandi ngiye kinidonetse kapitali abari kapitali habari mu tuntu tutaba mu yindi miji sibyo uri mu Rwanda kapitali ni kapitali ibyo bintu nibyo. None ikindi kintu amafaranga yo mu Rwanda utuzi two mu Rwanda you know you have to wake up buri gihe ugatigita koroshye kukabona nyine byose ni hatari kandi ugomba guspend uko usetse mu nzu umenye kuri amafaranga asoka mu mufuka wawe byanze bikomeye. Ushobora kuba bifite 5 bya cyangwa 10,000 ugasoka hano nguragiye uragaruka nta gice na kimwe usigaranye. Sibyo ubuzima bwanyu burahenze uko nta Kigali ahenze kwa nyine ni kapitali ariko ngiye yavuze mu guhenda ureba amafaranga abantu binjiza n'amafaranga asohoka nyuma ubona ko bihenze ko muri economy ko muri Kigali vama ari inzu si black déplacement wow imodoka cyangwa utega moto na easy ntago byoroshye. If you come to Kigali you gotta have pockets udafite amafaranga udafite akazi shabiragoye iyo uri umunyeshuri yewe noneho nkatwe twize muri Kiste PC tubaye story ntago byoroshye easy kabisa kandi ikindi ngiye nabonye cyo muri Kigali nka wize hano Kigali utari urabizi difference irimo actually. Ikindi kintu cy'Kigali niba utari connected ntabwo uzashobora gusurvive. Yes ugomba kumenya abantu uz'abantu sibyo nubwo udashaka kuvuga wenda ngo uzakamutinga kwa 100% ariko hari urwego uzaba ukeneye abantu ukeneye kumenya abantu nukuri umva connection Kigali unashobora connection ugomba kuba connected kuko survive ya hano nta muntu uzi Kigali ko badahinga nta murima nyine umuntu aba afite munsi y'urugo ngo ajye gushyira mu utuboga n'iki mu cyaro umuntu ashobora kuba abayeho akabaho imyaka 20 ikintu akora cyonyine ari umuntu amavuta se n'amavuta wenda n'abantu barya ibiryo bitogosheje gusa ariko birashoboka bibaho bari ibiryo byose bikura munsi y'urugo cyane mu murima cyoko ni sawa ariko umuntu ubuzima ntabwo babumereye itungo atari bangaye urabona kunana mu Kigali kodesha ni ibiri normal ariko namucyaro usanga mu nzu ye kubera ko biri affordable hano bakubwira ngo igiciro cy'ikibanza ubugaje no bagura ibibanza mu bigenza mutima ngiye bajye baduhereza amakuru natwe tumenye ibintu bigiye none se abakobwa mukora iPhone 11 mu bigenza gute 11 ni ikibanza ntabwo ari ikibanza hehe muri Kigali ikibanza hehe no mu nkenge ko ntacyo wabona iPhone 11
n'amezi angahe ni amezi angahe ntabwo byoroshye yeah Ntabwo it's byoroshye. expensive ariko nyine kuba bihenze ubona agaciro amafaranga nyine bagiye for a good cause agasa neza ushobora kujya muri salon biroroshye ukoresha inzara imisatsi uri mu cyaro urasufura yego ugomba kujya mu bukwe inzara zawe ziri kuvunika ntabwo ushobora ngo ukinjira ngo muri salon ngo jere ariko abantu bo mu ntara vama okay nuko biba bitoroshye nyine ushobora gusanga utabona abakiriya babigura ariko ntekereza ko ubibazaniye hari abantu bo mu ntara benshi ngereka mubwire nari ndi Musanze noneho ngiye gukoresha inzara hariya ni heza ngiye muri salon hafi niba ari Migano hafi ahantu muri salon nziza bagira kofi ryo bajya na brochette y'ibyo guys turi foodies dukunda ibiryo ugiye Musanze ugaca kuri Migano grab yourself a coffee umva iraryoha muri Kigali iragusunika mu nzira rwose irakaragusunika urumva noneho kugira umuntu ubanza ni umuntu wari bunkorere inzara baramuhamagaye nyine kubera ko ntabwo bafite abakiriya inshuro nyinshi so hari umuntu wabo iyo wabonye umukiriya w'inzara batamamaza sinde Musanze gusa abantu mu ntara abantu benshi bakora amafaranga yabo bakeneye ibintu byiza batabibona niba ukora business wa mu ntara bizane nta mpamvu kujya mu navi Musanze atega amasaha 2 ko akeneye ikintu kizi Kigali kandi hano ashobora ariya ashobora kujya fodinga akora hari abantu benshi bakora haya none ukora ugasevinga amafaranga ukorera muri Kigali iyo uba mu cyaro abari menshi sibyo kuri abantu bazagerageze naho bagiye bayagure kuko ubona ukuntu abantu bose twavuye nyine iyo tuva mu ntara twese twazi Kigali hano ushobora kuba uri ahantu watashye ukabura inshuti zawe bose mwakuranye bose iri mu Kigali ariko pisi uzi impamvu nabitekerejeho iyo uri muri Kigali kubera ukuntu ari busy kuko kubona amafaranga bigoye urafunguka urakerebuka urasara urakerebuka fu urafunguka mu mutwe urafunguka ushaka ufite nk'ibihumbi byawe 10 cyangwa 5 babase yego mfite ibihumbi 10 none sejo bimeze kubera ko hariya ushaka kuyastretching akamara cyumweru bawumva ari bisanzwe ari ibintu bisanzwe hano ugomba kubarira umuceri n'umuriro n'akamoto kitunguru na puwaro byose ariko nanone sibyo iyo ukora nka business hano nyine kwikorera biroroshye kuba watangira business kurusha uko waba hari kubera iki sinzi impamvu I don't know ndatekereza ko niba hano ari uko ari muri capitale cyangwa abantu bose bakaba barafungutse kandi bakaba bakeneye service nyinshi ziri pe developer bari dynamique ikintu cyinshi wakora byakunda babishyizemo imbaraga guys nawe utaragura shinyo na wig please mumamagare vuba zibagerewe ubona ko asa neza kandi mukore subscribe turakunda toto ufite ibiparu bya bindi ariko bikunda ukuntu tuba energy positive tuba twabazaniye twishimye namwe rwose ngo bakuduha ariko byari Kigali ubu ngubu ndashaka tuvuge kuri dating life yo muri Kigali yes dating as in why kuki umuntu ahantu hose muhurira ni mu kabari ni wansuye shaka te wansuye nkuko like directly akuru byose bibaganisha mu rugo ikindi ni mu kabari usanga udukupure twicaye muri Java ntabwo abantu bahurira ntabwo sinzi niba ari uko bagenda gukora piscine kuba bahurira muri bar wenda bose bakunda kuhenga out n'abantu no kuba bahana ariko iriya wansuye iri wasi sizwe ko ari umuntu babangamiye hari umuntu ubona yicaye mu kabari ariko ukabona ntabwo ari comfortable cyangwa se nyine sinzi ama-activity bakunze guhurira muri bars cyane sibyo of course n'amabiya ariko nyine none se turetse ibyo ubundi wowe wumva byakagenze gute njyewe ibintu nakora nyine kuki wumva nyine mudakora activite ziri fun zindi ko n'ubundi mujya ngo mumenyane ko iki buri gihe mugomba kumenyanira kuri biya ntabwo ari biya always
ushobora drinking wine cyangwa soda nyine niba ari wine cyangwa ariko by the way iyo usohotse n'umukobwa mu kabari iyo usohotse n'umukobwa ntabwo umwodaringira icyamo cyangwa icyo afata niba ubyihitiramo nimba yahisemo biya nuko ari uzishaka cyangwa nubwo birangamye gusipendinga time n'umuntu wawe kubera iki bigiye wumva mwayisipendinga mu rugo oya akenshi biba ari mu kabari cyangwa mu rugo ni wansuye ntabwo ari mu rugo kuko mu rugo ntashobora kuva urahari ni challenge n'ukuri hari n'igihe uvuga ati wenda warabreakinze n'umuntu n'ubundi mushyashya aje akaba ari ya rutine ni ibintu bisa uzi icyo ushaka habemo creativity like how ufite ubundi nase ubundi iyo nyigisha nanjye ndumutse oya no utagiye mu kabari uri gukora iki iyo utagiye mu kabari uri iki ushaka uri muri gym you guys can have ushaka kugira session no ukabwira umukobwa can I invite you for a date nkakubwira dore gym umva nyine of course umva ngiye nkubwira ukuntu ngiye mbyumva ushaka kujya muri art gallery bitewe aramutse n'ibintu mushaka kugudiscussing muri creator mukajya kuri film voilà mushobora nta bintu byinshi amapine ariko usanga ibyo serious thing ariko iyo urebye uzi ikintu cyiza se the way impamvu nyine purpose ya dating sibyo kumenya ibyo nangiye kuvuga kumenya by the way but mukeneye gukora conversation mwazikora ariko ntabwo mwabura muri theater mugomba kuba muri focused kuri film nyine has to be mwanaziganiraho harimo n'agasene keza mukagaseka ukareba ibyo ngibyo byo kujya theater gym bijyamo byaraciyemo hiking bitaciyemo oya kubera ko activity usanga ukora ubuzima busanzwe mba ndakwemvita mu bintu nkora ku buryo nshobora kukwemvita nkubwira ati nafite ahantu nzajya gufilma inama n'urugero aho ni mu kazi aho ni mu kazi aho ni mu kazi aho ni mu kazi nyine ibyo nkubwira nyuma y'akazi usanzwe ukora iki nyuma y'akazi bari mu rugo ndyamye n'izo tivi nawe gahunda ni ukuzamo ufite ikibazo abantu bashobora kuvuga ngo niba nkujyana muri bar nkakubwira ngo wansuye wowe what do you do uzi ikibazo ahantu kiba kujya atakubaza what do you do biri common ariko ushobora no kuvuga ati njyewe ni unyara mu kabari wenda niko kabari ugahora sibyo aromine noneho nanjye reka nkujyane mu byo nkora kuko mba mfite utuntu twanjye ku ruhande nkora wenda mbashaka kujya gusoma muri library ngenda kureba ibindi bintu ariko uramujyana wareba ukuntu ari kureba yabiyori muri wishimye ko mu kabari kuri beer niyo ashobora gutera amasomo wishimye ngende biracanga ukabona wowe wishimye you so excited kubera you are sharing some part of you n'undi muntu sibyo ariko ukabona bikunze kuba cyane kuri film mu Kigali ahantu ho guhangana n'akabari kenshi simbizi wenda mu rwego ariko ikindi ni uko atari ahantu henshi ntabwo ari ahantu henshi ngende mu biryo no mu biryo wanjyana nta kibazo no mu biryo wanjyana ntabwo cyane mu biryo wanjyana twavuga kuri dating life kw'abantu ariko ikindi uretse na dating life abantu bafitemo uruhare ako n'ahantu henshi ntabwo hahari ntabwo hahari ikindi hari expensive bisobanuye ko kuba utari umuntu udafite amafaranga biragorana wagira fun sibyo ntabwo byoroshye nta activity nyinshi nta games nyinshi zihari nta bintu byinshi biri exciting bihari ku buryo ushobora gutumira umuntu cyangwa se nyine ushobora kugira sibyo ibyo bintu ikindi kintu cy'ikigali everyone knows everyone Jesus umuntu wese azi umuntu wese ku buryo ashobora guhana piscine nguzi ngo piscine ku buryo ushobora guhana umuntu ngo nitwa piscine ngo piscine Mutsinzi I know no it's a small city everyone knows everyone no harimo no kugosipinga nyine abantu barazanye cyane mu mazina yombi story runaka ngira ngo nta mfite tatuwaje n'igisobanuye baba babizi TikTok kubivuga ngo piscine ngo piscine Mutsinzi nyine abantu buri muntu wese azi ako ngira ngo n'ibibazo byo kuba ahantu hatoya sibyo usanga nyine ariko nanya ngo n'inkuru ziragenda sha
n'ibihuha biragenda muri Kigali Kigali ibihuha ushobora guhimbira ikintu cy'igihuha noneho n'umuntu akaza mu joro siko byagenze gutyo kumaguya maze biza kugenda gute nyuma kuko ntabwo uzi story abantu bose baba baziranye biragenda ko biraguruka like bigirangira mu inkweto kuko biraguruka cyane it's crazy birakabije welcome to Kigali birakabije ikindi kintu kuri Kigali wumva kiza mu mutwe iki like na service ntabwo sinzi nshaka kwinjira abantu ntabwo bipartage amakuru kimwe cya mbere nshaka kwinjira muri farumasi nkabaza ikintu nakibura cyangwa muri shop tuvuge shop isanzwe abatse arandi hantu nakibura ngo hoya yego muri shike shop zose ntabwo bakibona ukaba se kwezi ushaka kuvuga ngo ntabwo mbizi ushaka kujya babizi hajya babizi cyangwa se hariho ngiye ibindi byantunguye unambwiye gusha ngo ari ahantu mwifotoreje hari heza ngo ni hengo ngo ni muri Kigali muri Kigali ndabizi ashobora kuba ari igihe nyine ni hehe ati ni muri Kigali tu nyine ndakubaje ni hehe be specific no ngo ntago noneho abantu bo baba influencer bo ngo ntago nabivuga ngo ntago nabamariza ntago banyishe guys ari information runaka ushobora gutanga kubera ko yes uri umu creator ukora content dukunda ariko impamvu tugukunda sometimes nuko dukunda ibintu twereka so niba nkurebye nge nkaba musa neza please ngira ahantu wagiye bagukorera umusatsi mwiza ko nanjye nshaka ko nanjye ndashaka neza you know niba ufotoreje ahantu heza njyewe mpamvu umufollowinga nzi kugira amafoto meza uzudukona nyine twa mbere okay niyo batakwishyuye se basi just give us info share some information sibera nubwo ngurasa ngo nisiga gikontori wait you look good just tell me ngize ukuri ntabwo nisiga gikontori cyangwa se niba udashaka ngerera harimo n'abandi bantu nkunda niba udashaka kumbwiza ukuri bavuga ati I'm not comfortable like talking about this yes nabishyize kuri social media but ntabwo nshaka kubivuga I will respect that kurusha uko wambesha ukambwira ngo njye I will understand that actually akambwira ati niba udashaka kubivuga ariko kuza umbwira ngo ni muri Kigali tu I know ni muri Kigali ahubwo ni hehe somewhere on the earth okay ngo somewhere on the earth okay abantu bacuzinga gukoresha space zabo uko babishaka ushaka kumva ko wenda ufite audience kandi kwaka izina biravuna bati bagomba kunyishyura kugira ngo wenda bitewe n'uko uzi impact ushobora kugira uramutse uvuze iyo business n'abantu bafite business mwa approaching abantu bari online bagaragara bavuga ibintu byanyu babyamamaze berekana mukorera okay mubona clientele twabarangira abantu just sponsor creative kandi nabo cyiza nuko babona clientele ikiyongera mwegera aba creative mubabwira uburyo mushaka ko business zanyu bazishowcasinga bazerekana kuri public ariko mukorane kwa sibyo kugira ngo tumenye information ko nyine ushobora kuba mfite amafaranga yagiye kunabuzanya spending umuntu akaburana gurira imyenda kandi afite amafaranga yes kandi ari iduka umuntu afite iduka katarigize abivuga kandi kiza kigiye buri wese ahita ajya kuri internet cyangwa kuri YouTube niba abantu basanzwe batagwa information y'ahantu aguriye agakanzu keza reka umu influencer abivuge reka umuntu uri kuri social media abivuge you know cyangwa nka gutya ushaka gupostinga akantu twebwe tujya tubikora nka iyo akanzu wari wambaye ni nziza none se wakoresheje kugira agahita kuvuga ngo nayiguze ngo hanze ukaba okay ibyo sigura hanze okay I'm sorry guys hari ibintu nyine ugura hanze kuko ari ama business atabizana ariko natwe musanga abantu mumenye ngo nimufite business ni cyane bakeneye ukizane ucyamamaze hari abantu bafite ibintu byiza ariko batabivuga tutabivuga ngo birana kuri ikintu anakorera inzara nziza ahantu you know just be out there Pese kubwira ikintu twibagiwe abantu bari muri Kigali bavuga ibintu byose mu mamiliyoni abakorera amafaranga menshi abantu ikintu cyose avuze atabara bose kurumbuye base njyewe what am I doing wrong something is wrong
like nk'ubushize ngo twagiye ngo bo birashoboka people talk millions Yego. simbizi na muzikora ko mutuntu ibanga as in the truth is niba ari wenda niba bigezweho gutwika niba se bimeze gute bakorera nyine ya mafaranga ukavuga ati okay shaka n'ubunebwe ngo mucupingisha ngo igihumbi cy'idolari cyabaye ubusa ujya ubibona nta muntu uvuga ko njyewe nta muntu ujya umbwira ko ashopingisha igihumbi n'ibihumbi 7 muri Dubai tujye tuvugisha hamwe aho ya people are rich hamwe aho impression ko abantu ari abakire kandi amafaranga yarabuze ndetse mu bigenda gute the truth is arimo kubeshya sometimes hariho abantu no ikintu y'abantu babeshya cyane bigiye agiye bijya bikaba rutine akumva ko ahubwo none n'umuntu utabeshya agira akumva hari nk'ikintu kibazo ntabwo dufite amamiliyoni amwe afite mutubwire okay we just being sarcastic ariko ibyo bintu ngiye birangiye urabizi nawe ushobora kuba wicaranye n'abantu people talk millions abakobwa banywa wine gusa ntabwo banywa beer why ntabwo mwe muri cheap umusanze mu rugo wabo bari kunywa mitsingi bafite cyamudimba ariko by the time bamutumiye ari kuri public njyewe wine Moi champagne, moi bari celebrate. But champagne every time like champagne. Icyo nuko hano amafaranga aragoye kuyabona. So it's just good kuba it's okay kuba utari umukire ku myaka runaka. Ntabwo bigomba kuba big deal. Ngo wumve ko it's okay kuba wagize na 70. Utaragira your life together. Yeah, utaragira like things together. Hari pressure, hari peer pressure hari around. Kweli simbizi hari pressure hari. Cyangwa social media ibintu biri perfect gusa. Yeah, like everything is perfect. Birakabije ariko social media itari perfect. Ni Twitter ntabwo iri perfect. Abantu bose baza the way they are. Names so creative. Nicyo kintu. Ari abasina you guys are getting creative. Abana memes urabona ko ari creative. Ngo igikoma cya mukara. Ngo ministry ngo. Cyeze muradusetsa ko baradushimisha. Iriya peer pressure hari mu bajene yo kuba ufite things together. Ku myaka runaka. Imodoka nziza kuba muri apartment nziza ibintu nk'ibyo and sometimes ntabwo biri applicable ntabwo biri practical. Yeah, let's just be normal. Let's normalize ko biro the hustle is real. You know it's real, it's very real. Yeah. Kugira ngo nyine kuko nk'umuhungu udafite amafaranga yumva ko atari yewe ndadashaka kuguhamagara kudetina umukobwa kugira umukopini. Thank you. Kugira umukopini kavuga se ntaho bihuriye. Ariko ibyo rero tujya tubivuzeho. Hari umuntu wigeze avuga ari umukobwa wavuye mu tipe ngo wambabarira ukankunda na n'urugero ukankundira ngo ukundi ngo kweri noneho umuntu bebe nahita amubwira atari kumva ngo uretse mama yawe wenyine ntabwo ukunda gutyo ubundi wowe ukomeza urumva ubyishimiye life wumva wishimiye waguma life y'ubukubiswe uri nkubiswe nyine ntabwo udisavinga umuntu ariko njyewe okay ntabwo udisavinga oya buri wese adisavinga urukundo buri wese amerita urukundo. Hari umuntu ari ukubitwa sinzi ukubitwa kubyita ariko hari ukubitwa pisine wemera ko ari amaniga abayeho man atagira amanite yo guhamagara ngo abago akabisha birashoboka nyine you can date him ngo ya nyine none why uzimpamvu ndabikora. Yes, ugomba kuba responsible. Nyine barahari ariko ntabwo bivuze ngo nyine kuko buri wese afite ibintu nyine areba nanjye iyo umutima ngo yabika ntabwo akazi gakicara iwabo umuntu udafite akazi. Welcome back. Twagize ikibazo umuntu uragenda so ahantu bisi nk'uko nakubwiye ngo wagiye i Kigali ntabwo ndasobanukirwa neza niba ari kubera ibibazo ari byinshi kandi nk'uko tubizi abanyarwanda they are so reserved, they keep things to themselves. Ikindi ntabwo uba wizeye umuntu uzakumva. Yego ntabwo uba uzi umuntu uzakumva. Buri muntu wese ari bizi n'ubuzima bwe. Nashobora guhura n'umuturanyi ntagusuhuze kuko nta mwanya.
ibyo ndabyemera ariko hari level ngira nkavuga se hari ikintu abantu niba bari depressive abantu b'i Kigali niba bafite I don't know ariko hari level ngira aho ngiye nkava se uyu muntu arikunda when you come to think of it for example I don't know hari igihe ureba ukareba nk'ibintu umuntu akora sibyo yikise nko kuba uri reckless ntacyo bitaho ntago no kuvuga ngo noneho hariho ngo bamwe mugiye noneho ngo ushaka abanyesha ntabwo ibintu bya nakwica ngo ntabwo ibintu byandaje unese n'ubundi ko tuzapfa ndamwe yes tuzapfa ariko sa we living our life unese ngo Kigali bibaho Kigali ngo tujyanye n'igenda mbona abantu bizabara bakamu ntabwo ari Kigali gusa it's everywhere ariko mu mijyi bikunda kubaho yari ahantu ari developer life is hard for real kandi ntabwo ufite abantu bakumva biragoye kuba wabona umuntu wicara kubonera umwanya kuko everyone is running ari guhasoringa kuba rero no kubidirira ibintu ya nyine ugeraho kubera wenda ibintu byinshi you just uravunika ntihari igihe wari wabyukumva urarushye nta nubwo bivuga bya ni ngo kuruba kwanza ngo utaye kuruba ibyo muri physical exhausted mu mutwe exhausted I know so that what happened kubera ko I mean n'umujyi ni life happens yeah it's hard utitonze muri mujyi wasara you can lose it you can crash and burn akazi ntabwo koroshye uravukaza wirukanka hari curfew noneho byo yanajemo it's crazy ugomba gufata akamoto sometimes biri kugwa amashuri yawe arahenze the struggle is real uko ugenda kwa mujyi bana bihenze uko ugenda ba mu mujyi mbona ko ariko ubuzima bugorana handi nyine umuntu ashobora kuvuga ndarushye kuko umuntu ashobora kunywa cyane cyane ibyo bikunda gukoreshwa n'abantu bakoresha drugs ibiyobyabwenge ibiyobyabwenge bakavuga gute let me drink this ibiyobyabwenge as in ubuzima buragora no gukura n'iki n'ahantu life iri fast nta muntu kumva byose byagusize ukarambirwa niyo mpamvu ushobora kuba reckless gusa umuntu arataha atakwanga ubuzima bwe aca mu kabari afata kamwe tubiri akajya kuryama ashaka kuryama ukabyuka sometimes ugera ukaruha kandi ndarushye noneho gukora I just want to live I mean everything is ugasanga ubuzima babu mesura success yawe uburyo ubayeho neza n'uburyo wageze ku bintu wakoresheje amaboko yawe na success nibyo babimeasuringaho kuri happy kuko wishimye you know which is ko ufite access ku bintu bitandukanye so guys